Umukozi ngo ukora muri ofisi ugategereza agashahara, niyo mpamvu banagusuzugura, upfukamira abakire. Abana banyu baba babibona nuko baceceka. Havuga ati: "Ariko papa, ziriya nshuti zawe ujya umbwira ko mwiganye, mwakuranye, ngo wabaga n'uwa mbere, ko ariko ujya umbwira kumba mbona zikize, zaguze amazu n'ibiki, weho iyo myaka y'ubusore bwawe wari uri?" Ba papa wanyu bari bari mu nzoga. Mbega ba papa wanyu, kugira ngo biborohere mubyumve neza mbere yo kubarenganya, bari bari mu nzoga n'ubushinzi, nk'uko namwe mwabana mwe muri kano kanya ari byo murimo. Mwe muri kubona muri kubarusha iki? 이럴 말던가. Kuki ubundi wambyaye utifashije, nyagasani? 아, Kuki ubundi wambyaye ukambera papa? 아빠가 나한테 Nimba wakabaye nka papa wanjye basi, nyagasani. 아빠가 나한테 얼마나 Nka papa wanjye kuri njye ubusobanuye kuri isi yanjye, 소중하고 cyane ko nta mama ngira, 없는데 niweho wenyine nsigaranye imbere n'inyuma. 까지 내 편이 아니면 Iyo rero abantu bari kumbeshyera kuriya, basi ntuze ngo unandengere, 어떤 건 걔는데 왜 ngo wemere ko abantu ndi kukubwira ko ari babi aribo bantu babi. 그러면 날 믿어줬어야 Mu bantu bose niweho wenyine mba nkeneye kunyizera nka papa wanjye. Abandi bose niyo batanyizera, ariko wowe ukanyizera. None wagiye gupfuka musaba imbabazi, bigaragara ko utanyizera. 너 Sinshaka kuba ndi kumwe nawe. 집에서 잘 거니까 Ndajya kurara kwa Riyongo, ntuze no kumpamagara. Numpamagara 진짜 가출해버릴 거니까. ndahita ntoroka mpunge, ntuzongere no kumbona. 자, Miniji umwana abwira ati: "Sinshaka no kurara mu nzu iwacu." 나 Ejo ni isabukuru.